Ne miciu. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero ndamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa Umuhigi wahindutse umuhigo. Wanditswe na Nitanga Jean Paul unonosorwa n'itorero ndamutsa. Muri iyi si twese twisanzemo, Imana ifite uko yaduteguriye imigisha n'uburyo tuzabaho kandi uburyo nzabaho butandukanye cyane n'uburyo wowe uzabaho. Runaka ashobora gukora akagera kuri byinshi ariko ibyo yagezeho nibyo si ibyawe. Uriya n'umugisha we nawe ufite uwawe kandi nta ubeshwaho n'umugisha wundi. Kubona umuntu yageze kuri ibi nabiri ukamugirira ishyari rikakubuza amahwemo ugashoza intambara yo kumugomwa ibyo atunze n'ubuhemu, kuko iyo ntambara birangira uyihombeyemo na duke wari utunze. Nimureke twige kunyurwa n'ibyo dufite twita bike, tubikoreshe duhiga ibyisumbuyeho, kuko kubikoresha duhiga bukwari ubuzima bw'abageze iyo duharanira kugera byazarangira tubaye umuhigo w'abo twahigaga. Dukurikira umukino. Kanzayi, we Kanzayi, subiye umureze ntanyumvara. We Kanzayi, wi ndakumva sharangabo we Hasoni, reka nze ngukingurire. Ndikusha uragiye gukikigirana umuntu yanakomaga kuko amwibona kwenda sha. Ubwo se urumva nari gupfa kugukingura ntaramenye uwo uriwe? Ibaze nka bosa ntunguye agasanga ndimo kwirebera filime muri aya masaha y'akazi. Apo yewe shiri impungenge bosi ntahari sha, ntumve kuyishahisha bosi ntahari, ariko menye ko wa munyamagambo ngo ni David abagenda agenzura ashaka uko atari amakuru ngo azajye kuvugaguzwa kwa bosi. Natoke sha ntihanye nayimbwa gusa azavuga naruha afunga umuntu. Urumva David yadusanze muri kiho kanazana kidusigamo. Urumva nkuko hari benshi bakidusanzemo bakanakidusigamo. Urumva neza? Ahubwo we nizere ko wongeye ugakingaho neza ku buryo David ataza kutwinjira. Reka reka yewe reka ahubwo reka nkwiyere twadushe wasabye nigendere. Uratuzanye kuri nashize ubundi usigara utureba wifungiranye. Nawe njyewe sinifungirana ngo ni ugutinya iriya mbwa ngo ni David. Wabimenye ko nari ndimo kureba ka gace kanyuma muri twa tundi wampaye ejo. Ariko mbega filimi iteguye we. Hey! Sharanga. Reka mbanze utuntu tw'ubwenge. Kumva. Ubusika ejo nayirebye kuva nkigera ku kazi ntibagirwa no kujya kurya saa sita we. Ashaka ibyo byihorere. Reka mbanze nkuhereze uve muri ayo ngayo. Reka njyewe uyu menye ashaka kumva nibitseho utuntu tw'ubwenge wa kintu. Nibyo tunshyirira aho ngaho kuri mudasobwa yanjye. Nzajya ncunga bosa adahari n'inyabyano muri sare y'inama ndebe mu duce tungane. Rwose nta kibazo, reka nagushyirireho nta kibazo. Ariko umunsi bosa azasanga abakiriya babo uzubakira akakugwaho uri muri filime azakwirukana. Nshobora gucunga neza atazakugwa gituma. Arabeshyera ubusa sinzabura kuzireba. Urukundo nkunda filime ntiyaronkuramo ngo bimukundire. Turahubwo ndabona dore twose tugiye wompereza iyo flash ubundi nigendere. Hanyuma ubundi wongere wifungirane. Umva tumva mfite amatsiko kureba kurira filime yarangiye pe. Ahubwo reka mpite mfungura agace kanyuma mbone kureba utundi twari dusigaye. Kogera amatsiko shapu. Amatsiko yawe ni umunsi. Ubwo kuza ufungura agace kanyuma pe. Umva sinabyihanganira rwose. Kanzayi, kumbe wishe hano uri kwirebera filime kandi abakiriya babuze umuntu bitaho kwera. Wese kandi uteye uturutse ngo nteye nturutsehe? Uteye uturutsehe nyine. Ariko ubwo mwagiye mumenya akazi mushinzwe mukagakora mukitayeho, cyangwa niba mutagashaka mugasezera mukagenda? Ariko sigabanya amarere. Amarere si amarere. Kuruza n'amashagaga mu birere. Twabyumvise ko hari abakiriya bakeneye ko Kanzayi abaha serivisi. Urumva? Kwikwiriko rero uvuga menshi araje ajye kubareba. Aha, urumva? Gusa birantangaje kubona nawe ushinzwe abakozi ari wowe uri kumwe na Kanzayi mureba filime aho gukora akazi kandi ari wowe wari ukwiye gutanga urugero rwiza ku bakozi ushinzwe. Ndakuyamye David, amatiku yawe ni umunsi. Amatiku? Si wowe wampaye akazi, nta n'ubwo ari wowe ugomba kunyibutsa inshingano zanjye. Urumva neza? Twumvikane rero njyewe ntukanshyanukeho. Ntukanzanire amatiku n'amagambo nk'ayo ngayo. Jya ukora ibyo ushinzwe, ubundi nubirangiza ugiye ute? Tegereza umushahara wawe. Si nk'ibyo byose se?
se ubundi umuntu abakwiye gukora inshingano ze ibitamureba akabiharira abamyemberwa ukabyihorera nyine ese kanzaye kubanje kukubwira ngo uje kwakira abakiriya babuze ubakira kandi ari wowe ubishinzwe ndakosheje koko kwimbira siko se David ariko nanone ntukwiye kurengera ngo ushake no kunuka ngo ndetse werekane ko gena sharanga abushinzwe abakoze tutazi cyatuzanye hano ariko se kanzaye kanzaye iri ko boss yari inchingano yagohaye mu bijyanye no gutegura inama isoza umwaka dutegereje mu kanya none nkaba mbonye sari inama nta kintu nakimurategura aho byo urabyibuka cyangwa nabyo babisimbuje kureba ibyo twabyumvise aho babishinzwe baraje babikore cyo gukora ibyo ushinzwe uve mu bitakureba kandi nge ntuzongere kucyogoza mushyana ukawunyibutse ibyo ngomba gukora nkaho ari wowe wampaye akazi ko ndeba se mubigize birebere hari kwimba bwiye bavandi reka nigende ndabona mubishyize ku rundi rwego da tutavaho tunashwanira ubusa genda kiyuhuke nyine utweke urova genda rwose genda genda uko washe sinasoni waje dusangano nuzi ko twaje we ibyo ngibyo byubimenye ukenza make rero kuko nureba nabe uzana hadusiga nkuko nabandi baje bakahadusanga bakanahadusiga ngewe mfite uko naje muri uruganda kandi ngira uko ngenda munyamagambo gusa mureka aracyaharaya akazi namara imyaka nkinga hari amashagaga zamushirana biraba byita amavamuhira ariko hari amakarikari rwose azamushira mu mwihorere yaye kugenzura ibintu byose agaciye hakagize gute wagira ngo urugana n'urwase cyangwa urwase wabo ariko rero nubwo tumutsi nabi anyibukije ko ari ngishinzwe imitegurire y'inama naye nabyibagiwe neza neza urabyibutse noneho ibaze ko ntaragura amazi na fanta turi bumwe we ahubwo se wa mugore wa ya restora y'ubutuzanira ibyo kurya we ngo atigeze anampamagara ngambwira aho bageze badateguye nyine bikurikirane nicyo bivuze ibaze nkuba ntengushye ngasanga nta kintu na kimwe yateguye naho nyine byagukoraho abandi bashinzwe amasuku bo bakorobye sare cyangwa yuzuye ivumbi genda ubikurikire ubuse wa mugani bari kubikora ntabibabwiye umva sharanga reka ajye gutegura inama boss atanyirukana abo bakiriho bicare bantegereze ndaba njya kubareba cyangwa nibarambirwa bagende bazagaruka ejo ngaho genda rero turasubira yewe muko amakuru yawe ra amakuru ni meza Venansi ndakumva uyu munsi kwambaye neza ra umva ye ubuse hari ikidasanzwe ibi bikanzu byarumbiye bigenda bikubura ivumbi nibyo wita kwambara neza kuko kari umva uzi ukuntu ibintu birebire bikubera ariko cyokora si wewe wambira ubimbwiye da ubanza ibi bikanzu bireshya gutya nzabyongera nkagura byinshi umva ni ukuri rwose no kugura byinshi ukajya ubyambara kenshi kuko birakubera rahiro umva none se we ndakumva kweje ubwije utageze aha ku kazi wari wagiye he hari umusore witabye imana ejo bundi nagiye gushyingura ayiwe ngahore uwo musore witabye imana se mupfana iki kari se nakubwira ko dupfanikira biragoye gusobanura isano dufitanye se hari isano utazi uko ungana uko kari Chavenas ndakumva hari igihe ibintu biguca mu gacanganyikirwa pe yo ugomba numva gusobanura isano ufitanye n'umusore twashyinguye ejo bisa nkaho bingoye ego ko ntabwo ari uwo mu muryango wanyu se Venas ndakumva mama umusore twashyinguye ejo nta sano y'amaraso dufitanye ayiwe gusa nyine twari dufitanye isano y'igihango twagiranye ngahure igihango nyabakise kandi kari uzi ko uwo musore twashyinguye ari wese w'umwana ntwite Venance mana nyagasani we ubu se kucyo agiye kare kwera atagufashije kurera umwana wanyu mbega ibyagugize we komera sha urakoze ibyago se bivugwa komera sha uzigura n'umusore muri Kigali atazi ukomoka nawe atazi wanyu mukinezeza akagutera inda yarangiza agafata gufashije kurera umwana ubwo se disi wavuye iyo ngiye iwabo babwiye ko agiye yaraguteye inda narabifuza ariko amagambo abantu babo bambwiye yarambabaje ku buryo natashye n'inshuti cyatumye mbibabwira ye baba we bahise bakwamagana iyo bananyamagana basi ariko ntibantukire mu ruhame rw'abantu uzibitutsi bantutse ni ukuri nyina mubyaye we yaragiye no kunkubita ndagira nte ubwo se bagutukaga bakuziza iki kuba warababwiye ko umuhungu wabapfuye yaraguteye inda ni ikosa wari ukoze se
byibuze bananiwe kwishimira ko asize urwibutso bazamwibukiraho barangije baragushushubikanya koko kari yo ngo babonaga naje kumugereka henda tante ngo kubera ko yapfuye atabasha kwivugira da umva mbese ngo ntibakwizera amagambo y'indazi Kigali zose zizagenda zibabwira ko umuhungu wabo yasaziteye inda yo shakari ubwo nukwihangana rero nyine ukazarira umwana wawe wenda navuka sana se ukamujyana iwabo bazamwemera ihangane mama kanzirwe he kutitekura se ngwerekeze boss wawe muna boss wange uhe ngahore aka kanya si wagiye ko David yarayagizwe umwami muri uru ruganda apo ahubwo no gutangira kwimenyereza ikintu cyaje tumufukamira ko kagira imana we hoho tukamuramya tukamukesha kuramukada ntagende kuramuka kwanje singukesha iri yangegera y'incinya nkoro yirirwe ica bujagire kuri boss ngo no kugira ngo bakunde bayeze a promotion n'ibihembo sha cyakora ajya mu bandi nawe arananiwe pe kazi buriya koko we ntabona akakabije gutonesha David he gutinyuka kamwe igihembo cy'umukozi w'umwaka kushura akanga ari kubanza David ari umuhungu wa boss siguze ndacyabikurikira cyane sabona guhora hemba David twe bitatubabaza iriya miliyoni yamuhaye yagombaga guhabwa umukozi nkanjye uhembwa make yego wenda natwe yaduhembye kudukubira kabiri umushahara wo kwezi ariko natwe dukeneye guterura kirya gikombe gihabwa umukozi w'umwaka tukahabwa na kariya ka miliyoni k'igihembo nyamukuru natwe tukakaryohamo si nk'ibyo byose se sharanga eh none yaratubeshya beshye kuduhemba telefone no kudukubira umushahara kabiri n'uwenda abana nabyo ni byiza ntitubyanze ariko nanone gutoranya David akamutetesha akamushyira hejuru rwose nge birandye bikankurugushura mu bwongo nge rwose naratangaye naratangaye bikomeye cyane jya mu banda avuze ngo David ni wigizwe umuyobozi w'ikigo Sharanga nabanje kugira ngo njya mu banda ravugishije sasa numva arabishimangiye ahubwo ndeka nange numva ngo David agizwe umuyobozi w'uruganda ngo njya mu bandi bazakomeza kumureberera nk'umuntu warushinze yibaze pe ubu nyine ni uguhama hamwe David nyine akatuyoboza inkoni y'icyuma kuko ubu nyine dufite mu biganza bye da nagiye ubagiye kujya tugaraguzaga tuko ashaka nge rwose David mbona atazatuyobora ngo bikunde pe ukuntu abacungacunga imikorere y'abakozi areba guzwa ibitagenda neza acungacunga igihe abakozi bagereye ku kazi n'igihe batahiye aha nzaba mbarirwa ma aha ibyo rero yabikoraga atari umuyobozi w'uruganda ubu noneho nahawe n'uburenganzira bwo kutwirukana anyirukana se niwe wampaye akazi iriya mbwa ahubwo azibeshye tugire naho tunagonganira ambwira ubusa ngo nisha akazi nzamutuka mukurire hagaho gushwana nawe se bizakubuza kukwirukana urabura gutekereza uburyo twakoresha tukikiza David nawe ngo muzashwana sharanga kumwikiza none urashaka ko twica umuntu oya kumwica si yo gisubizo yewe sharanga bose nshobora kwishyiraho amaraso y'umuntu kumwikiza wavugaga ni ukuye nyine ndashaka ko dukora ibishoboka byose David akirukanwa mbere y'uko atwirukana cyangwa atwirukanisha icyo cyaba ari igikorwa cyiza ndetse cy'ubutwari pe ariko kukigeraho biragoye si ngiye kukubeshya se hamwe se hari ikibananira kandi burya bajya inama Imana irabasanga da hari ubwo n'abajya inama yo kwirukanisha umukozi nayo Imana irabasanga umfasha ushyenga none si Imana yo niyo yishimiye ko tuba duhangayikishwe na David twebwe dukora igishoboka cyose cyatuma yirukanwa ahasigaye iyo Mana twavugaga izamushakira akazi ahandi mazitoranya umwe muri twebwe asimbure David ubundi ibintu bijye mu buryo kumwirukanisha byo ndabishyigikiye rwose kuko azambangamira ndabizi neza ahubwo ikibazo nuko kumwirukanisha bisa naho bitagishobotse kuko yamaze kuturengaho ndakubwiza ukuri bujya kwirukanisha umuyobozi byoroshye kwirukanisha umukozi usanzwe urumva neza reka ngo urugero rwihuse ntubona ko nk'ubu David agiye guhagararira uruganda mu nama mpuzamahanga abanyenganda buriya rero iriya nama dushobora kuyibyaza umusaruro watuma David yirukanwa bitarenze uyu munsi gute se we reka nkwereke yewe si we muri bujyane mu nama cyane rwose ahubwo usanze amaze no kumpamagara ambwira ngo nirinde gukererwa wowe rero ubanza umbwire ko witeguye gukora igitendo cya kwirukanisha David urumva neza ubundi umbwire nkwereke uko turangiza feri mu maguru mashya sharanga wowe ko numva nyizemo akoba kandi akoba kiki ubwo se urashaka ko nkora iki
ikintu cyoroshye yewe ariko nyine gisaba kugikora n'ubwitonzi n'umushishozi kandi ukagikora nta muntu n'umwe kureba ariko uzi n'ibindi nta n'impamvu yo gutinya gukora ikintu cyatuma nirukanisha David rukuzahura ku mugati wanjye ni wumva se kimbire ndagikora ubundi kizabanza mu muti yes Yewe uyu munsi nje mu masaha meza ye. Cyane. Ndabona noneho nta murongo w'abakiriye ufite. Ubundi najyaga nza nkategereza. Nkagerwaho narambiwe n'ukuri. Aya masaha abakiriye baba bamaze kugabanyuka. Byo rwose. Ahubwo aya masaha ari imbere abakozi bo mu biro bavuye ku kazi nibwo abakiriye baza kongera kwiyongera. Ese mama. Nenkenera kugura ibikoresho rero. Nzajya nihizira aya masaha rwose. Yewe ni karibu nanone. Wese kuri umukiriya w'imena minabaye ngombwa nabiha umukara nakabikuzanira hariya ku kazi aho mukorera ntiwumva sahubwo nkuri da aho wawe untetesheje rwose sinazongera no kugurira handi ubwo wawe ufashe isoko ry'ibihe byose nta kibazo pe nta kibazo rwose nzajya mbikora gutyo reka gushaka amafaranga mu bucuruzi bwo muri Kigali bisaba kwita ku bakiriya urabishoboye kuko nyine abakiriya niwe makiriro yacu uravuga kuri byo rero buryo umukiriye n'umwami imbere y'umucuruzi none se ko ibyo ncuruza n'ahandi biba bihari icyo ngomba kurusha abandi no kwita ku bakiriya banjye ku buryo uguriye hano rimwe atacikaga waragaruka urabishoboye rwose yewe uzi ubwenge David ukurambagiza arahiriwe pe nibyo se kurongora umugore uzi business muri iyi minsi n'ukwiteganyiriza umva ye n'ukuri aha Abakobwa bakora mu biro birirwa imbere ya mudasobwa ngo niwo bagezweho da. Reka reka. Naho twebwe twirirwa twabaye bakavimvira se tukabura n'umwanya wo gukaraba. Nyumvira be yatara. Ni ukuri da. Nuko nyine urimo kwiterera igiparu. Ariko nawe urabizi ko umukobwa witinyutse agasezera ku kazi kamuhemba umushahara akajya gushora imari ariwe mugore w'icyerekezo tuganamo. Urumva? Icyakora byo business ni nziza kuko zituma umuntu ahora yaguka mu bitekerezo akaba ashobora kugira ku iterambere byihuse buriya rero iyo umugore n'umugabo bombi bakorera umushahara iterambere riragorana pe n'ukuri ariko nk'ubu numara kubana na David akajya ahembwa akakumenera mukongera imari ejo bundi murubaka imiturirwa muri uyu mugida yewe imana ibijyemo ikomeza urukundo rwacu cyane rwose turinda abarwivangamo bagamije kudutandukanya batsindwe uriya muhungu rero niba mukundana akaba yarabikubwiye ko agukunda witurize kuko we ntajya ahindurwa n'ibihe n'umugabo nyamugabo kandi uzi gukora umuntu ni mugari rero ejo wasanga ntayo w'inyuma da basigara ndeba hejuru nk'imifuka y'ishati Sha David yaza kubuhindagurika Kanzayire aba yaramugutwaye kera ngwikingonde Kanzayire wese kandi ni umukobwa dukorana yamwikundishijeho aramushotora agera naho amwisabira ko babyara n'umwana ariko David amubera ibamba yewe n'ubu mukobwa ubona yarananiwe kwakira ko atazakundana na David kuko mana ko bikomeye ubwo si ibyo bintu kuki David atabimbwiye we abikubwirira iki aha ndaza kumubaza impamvu amisha amabanga nk'ayo rwose David areba kuri buriya yararebye asanga nabikubwira bizaguhangayikisha ahitamo kubiguhisha umva rwose guhangayika byo ntibyabura kubura ubwo se urumva nabura guhangayika kandi nzi ko umukunzi wanjye yigabijwe n'umukobwa bahora bari kumwe mu kazi humura ahubwo n'ubu ndumva umutima uvuye mu gitereko tuza rero David ni uwawe kandi ndakubujije ntuzamubwire ko nakubwiye izo nkuru uyu ntabwo nzamubwira urumva ujye umenya ko uriya ari umuyobozi wanjye kandi ukomeye ubwo rero utazanyirukanisha ukambuza umugati dore nge ndisaziye sinabasha gucuruza nkawe ma yewe humura rwose mama humura simbivuga nimba ari uko bimeze ariko nyine ujye uncungira ku bakobwa katazagusha umukunzi wanjye mu mutego humura yewe amakuru yose nzajya nyaguha rwose ahubwo mpa bya bikoresho usanzwe umpanjye mu kazi dore twaheze mu biganiro urandangaza ahubwo sugira ngo ndabyibuka byose wongere nyibutse ibyo ngo mereza ikarito y'amasabune y'ifu imyeyo nk'itanu ibiroso byo koza mu bwiherero nka bitandatu imikoropesha itanu umpereze n'iriya miti yica udukoko two mu bwiherero ibindi nzabitwara ubutaha yego cyane Hey,
abakuzi bameze nk'abadatekereza. Muratijuka gakora ibara kuriya ntazo nafite. Ungasha, we David. David uri hehe? Ndaje. Vaye winjire mu duka vuba tugende. Uje kunsobanura ibyo ukoze. Ese ubundi kanzayire wari hehe? Ndi hano boss, ngiye nageze mu modoka. Okay. Reka tugendere sinja gutinda hangaho. David, ariko David kutinjira mu modoka. Igiye nakubwiye ngo winjire mu modoka ntabwo byumva. Namaze kwinjira mu modoka rwose boss. Tugende sinja gutinda hangaho uko igisebo mu nyambitse kigimindu igitutsi mu bandi bashora mari. Niko chofe. Ati modoka tugende ku kazi. Gira vuba se kandi vuba witinda. Nzu yaza. Yanasoni. Bosi mumbabarire rwose byambayeho birantunguye. Yego tungura gute? Na nubu sindamenye uko byagenze ngo iriya video y'urukoza soni gerere mu mashini. Umuntu wazi uko byagenze? None siriya video yari ifashishije mu mashini yawe. Urangira uratinyuka mu ruhamwe rw'abashora mari, abayobozi n'abanyamakuru baturutse hirya no hino ku isi. Ugatinyuka kufunga ibintu nka byako. Hi? Umuntu nkawe niseraga kwe? Kwizera abantu we cha. Umva. David, cha urantunguye pe. None se bosi, nawe kunzi. Urumva natinyuka kuko gufata video nkire y'urukoza soni nkaherekana mu nama koko mbishaka. Ubu bari abanyamakuru bose bagiye kugenda batangaze ngo umukozi w'uruganda rwajya mu bandi yatunguranye yerekana pornography mu nama. Cyane rwose. Icyo gisebo tuzagikira koko. Ikibazo nyine. Noneho gukora ibintu nka biriya hari n'abaminisitiri we. Icyakora wanyumije pe. Umva, njye sinumva ukuntu umuntu nka David atiruka gutunga amashuro nkariya y'ubusambanyi muri mudasobwa y'akazi. Iyo mashini nayiguhereye kuyikoresha akazi ntabwo nayiguhaye ngo ujye wiriguriya muri abintu. Kodasoni tipe ya filime bipfuye amaso. Ariko boss nukuri nimushaka mugenze pe. Umva siki. Nukuri iriya video sinzi ukuntu yangiriye muri iyi mashini. Aha ariko nushaka wemera icyaha unasaba imbabazi mu bandi. None se ko twese twize gukoresha mudasobwa aho waberewe wigeze ubona video yifatikishira mu mashini. Sinzi ko yishyizemo. Ariko nta nubwo nemera ko ari jye wayishyizemo rwose. Mbese iyo mashini nayiguhaye ari nshyashya. Urabyibagije kandi nta wundi muntu muyifatanyije. Ni gute uvuga ko utazi uburyo ibintu biyirimo byose byayigezemo? Boss, ntikize. Nuko nyine bibagoye kunyizera. Nakwizera ni kandi uko nkora amakosa. Ndarengana n'impamvu. Urenga nariya manyaga birabikoza soni. Gusa ndabinginze mumbabarire ku byabaye. Bijeje ko bitazongera. Bitazongera. Ariko ubundi kuri injiji, ni gute wagiye kwereka abantu ibintu nawe utarareba ngo usuzume niba ibyo ugiye kubereka kuko ari iyo wateganyije? Erega boss, ndakumva nyine ari yuko inama itangira video yose nari nayirebye ndayireba ndayisesengura. Isesengura nuko biriya biturukahize. Ibyari birimo byose byerekanaga imikorere y'uruganda uburyo rwagiye rutera imbere mu gutunganya amafu y'ubwoko butandukanye. Biriya biza bite rero? Reka kubanza igihe twari twagiye mu karuhuko. Hari umuntu waje agasiba video ya nyayo agashyiramo biriya bitindi gasani. Umuntu umwe ashaka ninde? Uwo muntu ninde? Urumva umuntu waje mu mashini yawe akajya guhindura video ari. Ni uwuhe ninde nyine? Ubwo se yaba afite izihe nyungu? Aha, ibyo wirirwamo mu biro byawe twabibonye cyakora. Oya, ikigaragara ni uko ari David niwe wabikoze. Wumva, kuko wasubiye mu kazi uzana memory card iriho video ya nyayo. Ni ukubera ko video yagomba kwerekana wahitaye kuri memory card ku kazi. Ugafata imashini ukarundaho filime z'urukoza soni ukaza kuzerekana mu nama. Ni ukuri ndababwira ukuri kuri ya video y'uruganda rwacu riri ku mashini pe. Nuko ahubwo sinzi umuntu waje ajya mu mashini yanjye ajya mu mwanya aririmo ashyiramo video y'urukoza soni. Ajya mati. Wewe ukomeza kwisobanura mu mafoto David. Urumva? Uwo muntu wagiye mu mashini yawe ni inde? Ibyo wakoze wabikoze kandi ntabwo ushobora kubisubiza inyuma. Igisigaye ni ukubiryozwa. Urumva? Nta soni ko atinyuka ugakora ibintu bigahitse nka biriya imbere y'imbaga y'abashoramari n'abayobozi bakomeye ku isi no mu Rwanda. Ubuse batake batuvuga ibinganiye? Urumva tudasize umugani muri uyu mujyi? Nta kindi mfite cyo kuvuga uretse kubasaba imbabazi rwose boss. Imbabazi kuri mumbabarire rya none. Ndabizeza ko ibyabaye bitazongera. Mba nta matakira ngo ye. Gusa uravuga ibiki? Yarogera. Wowe ugomba kwandika ibaruwa ugasobanura icyaguteye gukora biriya bintu by'ubugoryi. Kandi umenye kuzirengera ingaruka n'igisebo wambitse uruganda rwanjye. Ndetse nanjye ubwanjye. Umva shofe ihagarara aha ngaha. David sohokera mu modoka. Sinakubwira ngo ukomeza kumva uri kugupimanga mu modoka yanjye. Nta soni. Hari uzo bavuga ubusa gusa gukina muri bizinesi yanjye. Njyejya mu bandi. Shenga! Shenga mwe! Uwe Venasi! Kumuri ya nimanyu vara! Venasi ya we! Mwa Shenga! Dore kanzayira arasohotse hagarara nawe mu heri futisha. Wa mugande wawe ndabona aje yiruka maguru adakora hasi. Erego budukijije umugogoro wo gutega moto disi. Muri abana babi.
Ese ubwo kuki mwarimu usize hanga? Aha, yewe. Twabonaga batinze mu biro bya bose tugira ngo baragucyura bakugeze mu rugo da. Iyi ngo nuko. Umva nawe. Ambo si wagenda mu modoka zabo maye ntuzanduze. Ahubwo kingururugi winjire mu modoka. Ugahuma kigende. Ariko se wa mugani ko waruvanye mu nama na ba bosi buriya ntibari bakwiye kukugeza mu rugo biswama ushora kwiringira kugenda n'imodoka za ba bosi ukarara muri uru ruganda mu bosi sugira gahunda nyinshi wamenya nava hano ari buge he suko se buriya David najya mu bandi baraje bajye mu byabo ubwo se wabarindira ukabivamo wasanga bagiye no kongera gukora inama inama yo ntaye bari bukore kuko barimo kurebana yingwe ayiwe ibyo David akoreye mu nama twaye twagiyemo nibitamwirukanisha azaba zikuraguze ayiwe kakaza ikagira inkuru rero umuti wakoze se wango niko wa mutego wa mushibukanye kabaye ahubwo ibyo mubandi yarakaye ku buryo utabyumva nibi nagenda neza ahubwo ejo buzira David yirukamo ayiwe niko rwego gose byagezeho ariko ibyo muri mwene ndo byoroheje ariko we tekereza kubona umukozi wawe wari wizeye ko agiye guhagararira uruganda akerekana video igaragaza imikorere yarwo n'iterambere umaze kugeraho wajya kubona ukabona afashe projecteur acometse kuri mudasobwa wajya kubona ukabona ashyizemo amashusho y'uko azosona inkari ari wowe wazamuha bari wewe oya namwirukane rwose akaburi asoni hari urugendo rwo n'umuri mufite imu Siyamka yigize nyirandabizi. Mase bose nawe so kuyizambura umunsi ku munsi ukagira ngo iturusha ubwenge sha. Ni hame hamwe turushanwa ubwenge sha. Ariko se ko numva ibyo murimo kuvuga ntazi ibyo ari byo. Niko kanzayi. Iyo video uvuga yakoreye David Shano ni video nyabakikoko. Ni video y'urukoza soni yewe urimo abantu barimo gusamba. Ndagira nti wowe icyo utumva ni iki? None se ko numvise sharanga bavuga ngo ni umutego nimwe mwayishyize kuri computer ye umfasha none se nyine urumva yishyizeho ariwe ubese mwabikoreye iki ariko ceceka we wari kecuru evide turashaka kumwereka ko byose bishoboka mana we kandi nzi neza ko nta meza tatazamara muri ruya ruganda ariko David mu mwangira iki koko umva kandi ko atari we wizamura mu ntera mwaretse imana ikamugezaho ishaka ko namwe igihe cyanyu nikigera muzazamurwa mwaretse kwikanira umugisha wundi bavandi ukuraje dore ko nawe wagira ngo barakuroze mando bikigo bikisho kuri ariko banza nawe bakongeza imishara nitubimenye si gusa oya nukuri shari niribi Uyaguye ahubwo cyo ubu ngubu numbiwe rwose he niko usiko wagira ngo uri maneko ya David hari se gusa oya mujye mugira kuri we oya kende teka ryose bawumva muvugira he uri se David katari umuhungu wawe cyabo mwisengeneza wawe ntabo umwuzukuru wawe umugirira imwe nkanda ho ahubwo se mwe mu muhori David ntasano dufitanye ariko ni umuntu nange nkabundi uko ntakwishimira ibyago byanjye ni nako ntakwishimira ibyago bye birababaje rero kuba mu mutegabe niyo mitego mu muzizo busa rwose gaziro busa none se mu muhori araziruya mwirato we nagasuzuguro gaturuka ku isumbwe jya mu bandi yamuhaye mu bandi bakoze yabawe yashyize hejuru maze nawe si ukwishyira imbere kurusha akaguru kamba ubusa David ararengana ararengana nukuri ararengana ahubwo we na sharangabo mumufite ishyari ry'ubusa njyewe Venancia nzavuga ukuri wenda nzabizira uzavuga iki nzavuga ukuri umva wakuvuga wagira ni handi hawe twego icyo tudashaka nagasuzuguro kuri yansoresore yakabwa ngo ni David ariko mana we kaje jo mu gitondo none kaba kari imitswe ngo akadutegeke ariko ko mufite imishahara yanyu mugenerwa ikabibatunze mwaretse iryo shyari nigomwa koko ariko ibyo biri kuki mushaka kwigomeka nka rusoferi uyigomeka ku mana ngo arashaka kuba nk'isomba byose jezaho Venance jezaho ya murakabije nasoni uratinyutse tugereranyije na rusoferi murakabije niko niko wari kecuru ubwo ni ukuvuga ngo niba utwise ba rusoferi wowe wigize marayika rero sindi marayika ariko uko byamera kose sinkigikiye iyo migambi murimo kuko ni umwanzi satani ubakoresha iryo gumwa niryo ryatumye satani acishwa bugufi bikarangira ajugunywe mu isi namwe muzabona ingaruka z'iryo mukora n'ubwo bugambanyi bwanyu
Nimutabureka muzabona ishyano. Ariko niko ubundi niba uri maneko ya David wabisobanuye neza. Oya rwose ukareka kudutesha umutwe. Oya nge nandisha. Ni ubwirengewe Venance. Umbwire niba uri maneko birakureba. Oya sindiwe. Gusa twe ntituzapfukamira uriya muginga ngo ni David wishyize hejuru. Aha. Ariko David yishyize hejuru ate ko ari bose wamuzamuye mumera akamugira umuyobozi wacu twese. Ubwo mwazamuye se twe tudahari. Ubwo mwatuje mutazikura amata ku munwa koko mukikura naho mwari muri. Amata ku munwa. Rubanda mwanga amahoro ntacyo atwaye. Ngo twange iki? Ngo mwanga amahoro ntacyo atwaye rwose. Keza aho ngaho. Ahubwo niwe wanga amahoro udashaka ko twikiza David ushaka kutugira imbata se. Eha. Icyo nzi cyo niba Imana yaravuze ko David azayobora ntacyo muzabihindura. Muzamutega imitego ariko ntacyo azaba. Azayigomaho. Ni mureba nabi ni mwizashibukana. Ibyo ntibikureba ni ishati izadushibukana. Izabashibukana ndebe. Ibyo tuvugiye muri iyi modoka bitagomba kwisohoka. Wabyumvise? Nibuze ubwenge ufunga umunwa wawe. Utawufunga kandi twe tuzagufunga umwuka tugushyingura ibyawe birangiye. Imana irahari. Nta mpamvu rega yo korohera David. Urumva ibyo ubimenye wa mukecuru. Umva neza. Ari komana. Nungu David arazibindi. Nungu sundi mutego simusiga ngiye gutega David. Ye baba we. Mani shobora byose tabara David. Ndawe ngo cicika. Kesonga. Kandi uwo mutego nkubwira ngo ntuzamwirukanisha ku kazi gusa. Ahubwo uzanamufungisha here muri gereza burundu. Ye baba we. Ubwo ibyo nibyo muteganya? Yumva saho. Ibyo nibyo saho. Uraza kumbwira ibyo uwo mutego neza iri bikecuru rimaze gusohoka mu modoka. Nambwira icyo nsabwa kugira ngo uwo mutego ushibukane uriya mushenzi. Oye wowe humura. Reka iri bikecuru rize kutuvira mu modoka rigende. Ya. Ni igitangaza koko. Urabona ibisobanuro wakize muri ibaruwa hari ikintu kirimo ko David? Niko tuvuga ko ibintu byari biri mu mashini ya utazi uwabishyizemo. None se boss, uragira ngo nandike ngo iki kuko ntazi ukuntu iriya video yageze mu mashini yawe. Mashini yawe. Ubu se nibeshyere ngo ni ngiye wayishyizemo kandi atari nge. Yena nyine bari gusobanura uburyo wagiye kwerekana ziriya filime z'urukozasoni mu nama. Abanyengana n'abayobozi bakomeye bose bateranye, ugatinya ukanyambikura uguteretse n'uruganda rwanjye. Nyamara boss, ushatse wanyumva. Numva siki. Ni ukuri sinzi ukuntu iriya filime yageze mu mashini yanjye. Yego sha. Kuko na mbere yuko tujya mu karuhuko. Nari maze kugenzura neza video ndi bwerekane. Birangira bitese. Mu kandi kanya tugarutse kiri mashini kuri projecteur mfunguye ya video mbona haje biriya bitindi gasa n'iby'ubusambo. Hanyuma se ubundi wari wibagiye ibyo wari wanditse kuri iyo video wagombaga gukina ku buryo ujya gukina biriya bitindi gasa. Erego washyizemo iriya video. Yahise yandikaho izina nari nanditse kuri video twagombaga kwifashisha rwose. Hanyuma se maze gufungura biriya video bipfuye maso kuko utanikosoye basi ngo werekane video ya nyayo. Nukuri boss, uwashyizemo iriya video y'urukoza Sony, ashobora kuba yarahise asiba video ya nyawe nagombaga kwerekana. Ibyo ntabwo byeri ntabwo bisobanutse. Gusa amahirwe ni uko nari mfite memory card nayo narayishyizeho iriya video nyuma yo kuyishyira ku mashini. Ari nayo mpamvu nahise nsohoka nihuta ngasubira ku kazi rwose kuzana iriya memory card. Umva nkubwire David ibyo uvuga ntibisobanutse ntakirimo byihorere rwose. Kuko iriya mashini yawe irimo ijambo ry'ibanga kandi iryo jambo ry'ibanga ni wowe urizi wenyine. Uranyumva? Sinumva rero ukuntu waza kunyumvisha ubusa uvuga ko ngo hari umuntu waje akinjira mu mashini yawe maze agasibamo video nzima agashyiramo biriya bishenzi. Gute se? Uko utabyumva rero niko nanjye byambere urujijo mbuga. N'ubu sindamenye ko byagenze rwose. Nanjye reka byagenze rwose ntabwo mbyumva njyewe. Wowe se ukumanga ninde? Ok, reka rero twumvikane David. Ndakumva. Ubu ngubu umuretse. Uko byagenda kose ugomba kuryozwa igihombo urimo guteza uru ruganda biturutse ku makosa wakoze muri iriya nama. Gusa ariko ndarengana boss. Urengana utari? Ubu se ni njyewe wari kwishimira ko uruganda rwacu rusebera imbere y'iriya mbaga y'abantu. Wenda nibyo wari ugambiriye. Turere. Ubitse kandi kukomanga ugahita nihakariba. Niko. Nende kubwiye ngo winjire ahangaha. Mwazgo se niki? Munyihanganira ko ninjiye mutampaye karibu. Numvaga nenda guturuka umutima ku buryo ntari kurindira ko mumpa karibu. Kandi nifuzaga gusuka agahinda kanjye kose imbere yawe na David. Na David ari kuko niwe nyine abayaza na windi mba mfite. Wakize kandi wowe. Kwanzi ko Minerva Uganda rwiyemeje kugutangira rwayitanze. Ko nayitanze gihe ubwanye nabisingiye. Ikibazo ufite kandi ni iki?
Bose ndabashimira ko mungirira neza mukandihira amashuri. Nusi bigenze bi. Nzanya n'ukuregera David. Ngo ndambuye ngo haramwigingira kunyita nk'umugore wa kanga. Kandi yansapanyije ku gataka terinda. Akaba nta n'igihumbarama. Ngo nagira icyo musaba karanta nkundera ubwo abango ndisakuza zanyicisha. Nusi bigenze kureba ni iki? Ubwo ni wavangiye wagakobwa. Ubwo ibyo uvuga ni ibiki? Ye mbese uko yivugisha ubwo nta n'isoni zo kwivugisha bene ibyo hejuru yo kuba ari wowe wangiza umugore ukanabikora ku gahato none ukaba wirirwa nyihangana wa muhemu gusa ubu none aho naguhagurukiye ibyo kuntera ubwoba nabivuyemo ngiye guhangana ariko urahangana nanjye wowe muriye hehe nawe akasa kumirora nguriye he nanjye aho twahura ujya kunterinda harahagije disiwe ibintu zabisobanura nyuma wansambanyije ku gahato ndabiceceka ariko inda wanteye ntaho mfite ho kwihisha ariko ni igitangaza koko aka nakumira rwose niko David ugeze aho gusambanya abana koko bose ngenda arengana niko icyo umwana avuga nibyo cyangwa ndimo kumva nabi ibi ni ibinyoma bidafite ishingiro bose ubu kukuretse ko nari n'umusambanyi jiwe David ngiye ukuntu nzi nshatse gusambana na sambana n'uru ruhinja ngo ni Karine kweri umugome gusa ubwo ushatse kuvuga ko nisambanyije ibyo wigira byose ugomba gutangira kunyita umugore wawe kandi ugutwitiye umwana ukama buri kimwe ariko si jye David nkwitaho njye narakubyaye ntiwambye ariko ndagutwitiye disi we ubu nashiritse ubute ntuzongera kuntera ubwoba ngo uzanyica kurinjije se ubundi nge ngutera ubwoba nabugutereye he injije ni wowe n'insuzugure ngo n'ukuri umuyobozi muri iki kigo mba ndavuze ngo nta bitutsi ntanisha kongera kumva ngaho murumva nakureka mbere iki David uranyumva ndakumva bwo nsohokira mu biro none ngaha ngomba kwiga kubyawe nkamenya umwanzuro mbifatira kuko niba usiga usambanya abana ba rubanda ndumva nkuye kugira icyo mbikoraho byihuta ariko rero boss wansora wareka umenye ko ibyo Karina nshinja ntaho bihuriye n'ukuri ikindi kandi rwose ngewe ndavuze ngo nsohokira mu biro ndashaka kuvugana na Karine wowe udahari uranyumva neza ikibazo rero nuko agiye kukwiherana akambeshyera ntahari ibyo byihorere nkubeshyera se nkubeshyera ibi mwagiye bumenya kwirengera ingaruka z'ibyo mwakoze ahubwo nukomeza gutsimbarara nzavuga n'abandi bagore bakora hano n'abahakoze basambanyije ku gahato ubakangisha ko nibabivuga uzabirukana ku kazi ariko ubwo ntimunyumvira kuko David tuzawumve ukwiye gufungwa niba ari uko bimeze ubasha naguhaye mu ruganda rwanjye n'ibyo usigaye ubukoresha ibyo bigomba gusubirwamo ariko bose icyo ariko kuki urimo kwemera ibinyoma bya Karine nta n'iperereza ukoze ngo umenye ishingiro ryabyo ishingiro si ishingiro nyabake ahubwo uvuga uvuye ahangaha urumva nakubwiye ko nshaka kuvugana na Karine twembi udahari urumva nshyize impamvu rero ukomeje kuvunira ibiti mu matwi sohoka se nyine ngiye nkubona ibitugu aha ndagiye ariko umenye ko ibyo bakubwira byose ari ibinyoma bihimbano kuba urimo guhakana n'ibitaravugwa n'ikimenyetso cyerekana ko wayogoje abagore bo muri iki kigo gusa igihe cye cyo kujya ahabona cyageze byose ngiye kubishyira hanze igihe twahereye tumuhishira umva turarambiwe Niki se kandi? Ufite amakuru mashya wakintu. Kahore. Amakuru yese kandi ko nawe utabona niyo. Eh? Umbone aga filime gashacha se. Aga filime? Aga filime nyabakise. Ufite inkuru ishyeshye wakintu. Ngaho se nyine yimbwira nyine itarahora. Umva we. Agahuru kayambwa ngo ni David ubanza kahiyesha. Kagira inkuru rero. Mwakuziba. Eh? Hari kidasanzwe kimubayeho se. Asotse mu biro bya boss amarira atemba ku batabu. Amaso yatukuye. Ubu ndahita yinjira muri rwa rumodoka rwahita agenda. Nizere ko ya video ikoze umuti wapa ahubwo ni Karine umaze kuhakongeza ko nimubwiye ko azamutse mu kanya nahengereye David agiye mu biro bya bosi mpitamubwira ntigenda uhatwikahire rimwe none se we ko cya David gihise kigenda sha sinamenye ikibaye ariko uko byagenda kose ishyamba si ryero dore kimanutse na rwa ruda rwacyo ruba rwatuze ibipesu by'ishati mbona amarira yashotse kuri bya bitama nibwo mbonye David arira niba batanamwirukanye ubanza bamuhaye amasaha 48 yo kuba yamaze kwandika asezera akazi ku mpamvu ze bwite ariko se wowe ibintu mbwira Karine ari hehe ubundi ngo atunyurire mu filime yabereye mu biro bya bose sha Karine ntaraza aracyari kwa bose apa
papa none se ukaburimo kwishima utazi niba Karine yabashije kubyitwaramo neza icyo nzi cyo Karine ndamwizeye nta kuntu ari kunanirwa gushinja David kuko amazi imisa byitoza nyamara wasaka kagize ubwo boss akaba gasigaranye arimo kugahata ibibazo ayiwe seranga kuneye ubwoba we nyine ibaze ka Karine karamutse kavuze kari twe twagashutse ibaze boss na muhata bya ibibazo bye maze ka Karine kakavuga kuri kose niyo mpamvu rero nyine ugomba gutuza kandi ka Karine gatinya boss kubura bise byahatari ngaho rero ibaze rero katavoyemo urumva kacu katabagashobotse mana nyagasani we ukimbwa kashaga Imana iduhagarareho kabisa kuko njya mu banda tuvumbuye yatwirukana nta nteguza pe noneho banyirukanye zandahekana zanjye nazitugisha iki ko nyina nta kazagiramo kanyagwamo mana we mana yumva urindi imbehe yacu hatagira iki yubika Ubwo ni gute wambwira ukuntu abagore bose bo mu kigo ukorera bagambana kugushinja ibintu bimwe kandi utarigeze ubikora ariko se shiri oya genda uko ubizi nuko nzi ingeso z'ubusambanyi kuko hari aho muri yanazo umva yewe mwanwe iki niba se ubikora rwihishwa ngiye nkaba nabizi bisobanuye ko utabikora ariko shiri kuko kuki udashaka kunyumva ubu koko nawe ntiwizera ko ngiyewe David ndi umukristo nashobora gukora icyankagira cyo gusambanya umwana ekara ubukristo bwawe buragaragaye disiwe urumva Ese uwo mwana ko avuga ko wamusambanyirije ku kazi ubundi mu ruganda mukoresha abantu oya none ntabwo Karine ari umukozi w'uruganda rwacu Karine n'akana kagapfubye karerwa na nyirakuru kuva kakira gahinja none mugahurira imyaka 15 ubu nyirakuru rero hatuye hariya hirya hariya turanye n'uruganda sibyo ubwo rero rujya mu bandi yemeye kukarihirira amashuri ariko muri weekend yakabwiye ko kazajya kaza kagakora turimo duto duto nko gukubura hariya ku ruganda kurupa mu biro kakarandura utwatsi tuba twaragiye tumera hirya no hino mbese nyine turimo nk'utwo ngutwo tworoheje hanyuma se nimba urashaka gusambana iyo ujya gushaka abana bafate kukereka kujya kwandavura kuri uwo mwana ko umwana w'imyaka 15 koko Umvaga ari ukwiye kunsimbura ariko se kuki utemera ko biri ari binyoma bari kumbi ubu siyo nza gushaka gusamba nasimba narabigusabye koko ni uza kubinsaba basi bikagira inzira aho kujya kwandavura kuri kare akana koko rero numvise ngo nakanze yirogerageje kumufata ku ngufu kenshi arakunanira ariko si binibi shashere nishije agaciro urasebeje Nakose nabona uko mbivuga gusa urambabaje gusa nta kindi nakubwira ariko uko biri kose iminsi izagaragaza ukuri kwirimo kumba hoshirize ukuri nyabake ariko Davi ukuri nyabake ubu si ko numva afite nipfunwa ryo kwitwa umukunzi wawe nuko mbwiye koko Bea narinzi kare ubu dukwiye guhagarana muri ibibazo ndimo ntazo bituruka none nawe wanyweye amaboko koko Ariko uzi kumva ngo umuntu mukundana agiye mu ruhame rwabarwiyemeza mirimo afungura video y'urukoze soni Haba hataranashira iminsi ibiri ukumva ngo arashinjwa gusambanya kugaba tutwana n'abagore abereye umuyobozi ubwo se kuko urumva bidateye inkeke kweri Sheri ndabizi ko irimo kumbaho bitakoneje sibyo ariko ndakwinginze we nkuraho amaboko sibyo mbabarire we nkuraho amaboko pe nziko Imana izantabari kandwanira ibikankeza ababisha banyakarije ababisha ariko ababisha uvuga n'ababisha nyabaki koko Biratangaje kubona na Kanzayire wanyikundishijweho nk'amwanga atinyuka kuvuga ko nashatse kumusambanya ku gahato. Ibi bintu biranambabaje. Byese binanyereka ko ari no wihisha inyuma y'ibyo Karine ari kunshinja. Aha. Nta kabuza rwose. Nzahambarirwa amaherezo y'ubwo bushurashuzi bwawe. Ubuse ko watangiye gukora iperereza ukabumaze iminsi ushyushye umutwe ngo turategura ubukwe turategura ubukwe ubwo bukwe tuzabukora ufunze ngo Imana izampagararaho ibyo ndabizi neza ziko Imana itazemera ko mfungwa nzira karengane ubwo rero mu gihe tutaramenya iherezo ry'ibirimo kukuvugwaho umenye ko iby'ubukwe bwacu bibaye bihagaze ngo iki nibyo rwose ngiye nkubwira bea Beata ibyo bintu ubu niho bivuze koko nibyo nibyo bikubwiye ese ubwo uravuga utyo wirenganyije ko namaze gufata irembo no gutanga inkwano zibanze ubwo ziko namaze no gutanga invitation ku banyamuryango no ku bantu bose b'inshuti zanjye ibyo bivuze nibiki koko ibyo kuba warafashe irembo ntacyo bivuze kuko nabandi bazarifata izo nkwano nazo kandi abo wazihaye bazazigusubize niba naniranye nzazi kwihera ariko sinakwihanganira kubana n'umugabo w'umusambanyi gaho musambanye cyane
cyakora ndabona imana yo mwijuru ari isigaranye nanjye. Imana yo mwijuru imana nayo izakureka kuko nayo nishyikiye ubushurashuzi n'ubusambanyi wadukanye. Mbiskwana nigendere mu kazi kanjye ubureke gukomeza kunesha igihugu cyangwa barantegereje. Ariko rero bose ndakumva niba udashaka kwirukana David kandi rwe nyirabayazana wo kwanduza isura y'ibyo dukora. Urumva rero ukwiriye kubazwa impamvu abakiriya baducitseho. Gute se igihembazwa iki? Urumva abakiriya bazatuyoboka bate se? Mu gihe baraba bumva inkuru mbi ku muyobozi weguriye uruganda rwawe. Warangiza ukagaruka ukabitwegekaho ngo turatanga umusaruro muke. Urumva utaturenganya kwera? Nyine urumva David amaze iminsi amumbya koko. Ariko kubona uwamusimbura bisa n'ibidashoboka. Ariko uzi kuriya musore yitangira iterambere ry'uru ruganda kundusha kandi ariye nyirarwo. Cyane rwose. Ushishoje neza wasanga mu bakozi dufite hano harimo bamusimbura bashobora gukora akazi neza ibintu bikajya mu buryo. Ngaho ngira ko wabigenza ndamutse ngo wayikingano nk'isi. Ariko se ubundi rurinda ujya kure inshingano za David wazimpaye ukareba ko ntazikora neza. Urame ufite mu kazi se ubona ari iki David akora ntamurusha koko? Aha rwamashyo wambyaye umva mubwire umva sharanga reka nkubwize ukuri kugira ngo usimbure David ukore nk'ibyo akora byagusaba kongera kuvuka ugasubira kwiga ukaza urundi wundi utari sharanga abo turimo kuvugana. Rero niyo mpamvu uvuga ko David ashobora kuba yaranakubwiye. Ariko ndoga ibiki ubu koko hejuru y'ibyaha byose David amaze iminsi akora uracyamushimagiza ari nako kagenda? David si ukumutaka burya ni umusore w'umukozi ahubwo sinzi impamvu wowe utabibona kandi ari wowe ushinzwe abakozi. Ese buryo urakibuka ko ari njye ushinzwe abakozi? Ese ushatse kuvuga ko nguhemba ntazi icyo nguhembera? Niba wibuka ko nshinzwe abakozi se nkaba nshinzwe kugenzura imyitwarire yabo. Kuki utumva inama nkugire yo kwirukana David ukomeje guteza ibibazo mu ruvuga kugeza ubwo abakozi barwo tutagitewe ishema no kurukorera koko? Ntabwo se kwirukana David kuko bikura gishinga yewe narakubwiye ngo ikibazo cya David kindekere nzakikemurira kandi nzafatanya n'inzego z'ubutabera bizagenda neza. Ngira ngo urabizi ko kuva ejo bundi ubugenza cyangwa bwatangiye iperereza ku byo kandi nashinja David. Ibyo ndabizi ko David amaze kwitaba inshuro zigera muri eshatu. None ikindi kibazo ufite ni iki? Ngo rwo iperereza kuko yarasambanije Karine akanamutera ino. Yego nyine ibyo rero birekera ubutabera. Urumva ibyo bireke iby'ubutabera tuberekere ubutabera. Urumva ibyo kumwirukana nabyo bindekere kuko ni gimukoresha uranyumva neza? Ahubwo wowe mbwira ibyari bikuzanye mu biro byanjye umpe n'umwanya nkuri ibyo nakoraga kuko birihutirwa. Yewe narinje kukubaza niba wamenye ko iyo mandwa yawe ngo ni David wabaye intero n'inyikirizo mu binyamakuru bamuvugaho ibyo gusambanya abana. Ariko nawe ayo magambo nk'iryo by'imandwa uvuga ubwo se sibi biko kuki mudakundana? Ahubwo se wundi kandi wajyanye izo nkuru mu binyamakuru ninde? Aha wohohotewe nyine niwe wajyanye inkuru mu binyamakuru asaba ko bimukorera ubuvugizi kuko yabikubwiye nyine ugatinda kugira icyo ubikora. Sinatinda buriya sinaratinze sinamenyesha inzego bireba. Enda nawe isomere dore reka turebe iki kinyamakuru byanditse. Ariko inkuru zirihuta koko uri kakanya bigeze mu binyamakuru none reka ndebe. Soma nyine rebe ntibishoboka dore ndebera nk'uyu nguyu ibyo yanditsera ngo David uherutse kwerekana amashusho y'urukozasoni mu nama ibyo si by'inama ubundi yabibwiwe ni iki? Ubu noneho arashinjwa gusambanya umwana utagira epfo na ruguru ndetse ngo akanamutera inda akazakumira bahubu ngira ngo ndakubeshya niko bishoboka bitira akumira gusa se nakandaraho? Yewe gitangaje ni ukuntu urimo kumushimagiza ngo ni umukozi w'akataraboneka i Rwanda ma ubuse ukumanga yatanyewe n'indi injira. Nkiriwe neza bose. Nkiriwe neza nuko buragenzwa n'iki mu biro byanjye ko umuntu ufite akanyamuneza? Narinje kubamenyesha ko uruganda rwacu rwabonye umukiriya w'imena uturutse hakurya mu gihugu cy'abaturanyi. Umukiriya w'imena? Uri umukiriya kira? Uwo mukiriya rero ni umwe mu bo twahuriye mu imurikagurisha mpuzamahanga mperuka kwitabira. Rimuherukamo? Rimwe ryahuje ibihugu byo muri aka karere igihugu cyacu. Ndabyibuka ariko ukuntu ari guhita mwibuka se. Niba wundi se w'umukire babwira ngo afite za depozi ibiribwa. Ni umushoramari mu bijyanye no gucuruza amafu y'ibinyampeke. Rero naramwegereye turaganira mukundisha ifu yo muri uru ruganda. Yumva se?
namuhaye n'imifuka 10 yo kugerageriza aho ubucuruza kareba ko abakiriya be bazayikunda. Urero nizere ko bayikunze cyane. Yambwiye ko ifu yacu rwose abakiriya be bayikunze kuburyo agiye kujya arangura toni imwe buri cyumweru. Umva se ubwo ubwo rwose numva agiye kudukura mu gihombo. Niyo mpamvu rero ntababwiraga ko ari umukiriya w'imena. Birumvikana rwose. Ngagiye no gukomeza gushakisha amasoko cyane ku buryo mu mezi make azagira ngo ratone ibyiri mu cyumweru. Tone ibyiri zose? Ahubwo se kurumvikana nasubiye bigiye kutubana bikira tuzabikura he? Bo icyo si ikibazo rwose. None ibimeze bite? Ubona amaze kubona umukiriya ukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka uzajya tugemurira ingano zikuye mu mahanga. Nihumba sahubwo yashadabi kora hari umuntu w'umugabo cyane sha. Urakoze cyane bose. Burya nezerwa n'uburyo uhangayikirwa n'iterambere ry'uruganda rwacu. Ndabikunda cyane rwose. Rega nkunda akazi. Ikibazo ni uko ateza imbere uruganda ye nako ateza imbere ingeso zo gusambanya abana. Reka duheshe isura mbi. Yose bihuriye. Utibagiwe no gutegekesha igitugu abakozi. Caranga. Ibyo ndakwiyamye. Iyo twavuganaga byarangiye nta rindi jambo ryawe nkeneye ahangaha. Vuga uvuga ahangaha undeke nikorera akazi. Ngiye gukora ibikureba. Hasoni. Turavuga iterambere ukazana iteranyuma mu ruganda. Reka nigendere. Si, Hasoni. Ese kanzayi kugira nawe imfura yaguye utaratega moto ukunze se mwene kayitare natinyuka gutega moto ngo ndatashye mbona imvura ikubye. Ndakuze nawe imvura yitinya kurusha uko ihene yitinya. Ndabona njyewe ngize amahirwe Sharanga baraje arahita mpa lifti. Sharanga wowe tebuka ukingura aka kamodoka kawe ungeze mu rugo dore imvura imeze nabi. Yewe aha ngwino winagiye muri basumba gutira yanjye tugende. Ntiwumva saho ndabona imbeho iriho yari imaze gukubita utangiye guhekenya amenyo. Si wowe se watinze kuza kuma lifti. Ese ubwo nanjye mwampaye lifti mukanyiza iyi mvura abavandi ko ndeba kuza gutega moto biri bubi ikibazo ntimwandwanaho. Sharanga karagakecuru suraga lifutira cyangwa tukirengagize twigendere buriya ntigashaka kutubuza gutaha twipangira gahunda zacu. Ko mutambwira se Sharanga nze mu ntware nyabuneka ni mu ndwanewe kanzayi. Ndabona Venance yakutirije reka tuve kumutwara imipango yacu turayivuga amaze kuva mu modoka. Reka mfe kukabwira kaze tugatware nta kundi twabije urya kwica imbwa y'umuturanyi biragora. Umva Venance ndakumva. Ngwino tugenda widukerereza this way. Nuko murakoze badi. Burya ibinyabiziga birarutanwa koko. Nibaza ukuntu ndi bubone moto byari byanyobeye neza neza. Icara aho ngaho inyuma rero kinga urwo rugi. Murakoze. Naho se basomba gutira yanjye rero atugobotse. Reka tutsimbure tugenda ahubwo. Ariko nubwo nafite nziza nk'izaba databuja ariko buryo ibigaze biruta ibibuze. Baraze ko bageze iyo bajya. Ntubona Davide kasigaye agendera mu modoka ya miliyoni zingahe kandi yaraje gusaba akazi hari yateze moto. Asigaye afite indi turitse ibifungo ariko sinakubwira kandi yaraje indi ifatanye n'umugongo. Mvasha ko yageze mu ruganda sejya mu muhanda akamushyira ku ibere yabuzwa n'iki kukubwa neza. Arabeshya ariko ntagahora gahanze. Njye numva n'abakristu baririmba ngo nta ngoma zidahanga ukuretse ya Yesu. Ego ko ariko mwabantu mwe David mwaretse kumutega imitego koko ko ari mugenzi wanyu. Kuziko wagira ngo David hari uwo yasimbuye muri mwe ko ntawe yigeze yimisha umugati. Ni wowe ubizi. Mwamwifurije kuva mu bibazo bimwugarije agakomeza kudufasha mu iterambere rya ruriya ruganda rudutunze twese. Ariko wa mukecuru njyewe n'ubu rwose hari ibintu narimvisha neza. David yaguhaye ikikomba numva wamushyigikiye ukamushyira imbere nk'aho ari umuhungu. Oya njye nanga imigambi mibisha mumufitiye. Ahubwo njye nibaza icyo mupfa kikanyobera. Niki gituma muhora mumuvuga nabi mugahora mumufitiye ishyari koko mumuzizi? Ubu ni imbere yiririke cyane. Uranyumvira ukuntu aka gakecuru kavuga n'injinyori mu modoka itari yako? Ariko mwagiye mukunga abanye ubushinzi mu modoka abandi mukecuru. Je nkunda ukuri. Kunda ukuri gabanye ubushinzi nyine. Ntuntuke nawe iyi modoka si yawe this way. Kandi binabaye ngombwa nayivamo n'ubundi mwene rwa butogo sinsanzwe ngenda mu mamodoka. Ariko urabizi kanzayi. Sha. Reka mparike hano ubundi uyu mukecuru amvire mu modoka. Ariko guteza akaduruvayo. Ndakamurwose. Sorry.
umva mukecho ndavuze ngo sohokira mu modoka ndagiye ko giravana bwangu oya nasoka atanyagirwa cyangwa asure kukaza bwire David amutware mu kiza mvije inyoro ryako kandi Venance uzirikane ko gahunda tuyikomeje ndakwiyagira ijambo rigucika ku migambi dufitiye David uzamenye ko umunsi uzarara mu rwose gahani mugende rwiza mama we aho ni mugira ngo mvira mu modoka ni mvira mu gihugu zibaho ngaho se nyine nawe ndakwiyamye wagashinzi tumuko Sharanga, twigendere rata turekana n'aka gakecuru katagira ubwenge gasigare kanyagirwa munsi ya kiriya giti. Wenda aho ngaho twanagira n'Imana inkuba yazi kakankubikira ikakamaramo buriya bujije ibunuka. Sonic, sha, reka twigendere rata. Nubwo ndiri ari kecuru n'iryo ari gutuma twiganira ku migambi yacu. Amaze mu mwuka gusa. Asoni, ubundi koko twagize ubwenge buke bwo kumushyira mu modoka. Nanjye ubundi byo nibaza. Aha, ngaho umbwira rero. Bose yavuze icyo abonye ziriya nkuru zanditswe kuri David. Ewe, yasomye umutwe wa ya nkuru. Mbona rwa ruhare rwe rubanutse ibyuya byakuzura kato. Neza neza. Ariko nyine naracyakomeye kuri David pe. Icyo nzicyo nuko njye mfite iyerekwa ari nyereka ko mu minsi mike ndabanziranye n'umuntu ukomeye twa Sharangabo. Uri ya mwanyu zawe gukana na uguri modoka nziza nk'iya Davide ubyibuhe ubaka inzu nziza abana bawe bajye kwiga mu mashuri mpuzamahanga umukazayi ko mara ni inkomera na hawe uzabukomeye nzahita nkuzamura mu ntera mushyire iyo mu bicu umushahara wawe ngugiye gute mutumbagize koko se arewa uzajya uhembwa mere nkaho urimo kuyoresha inoti giti yewe ngiye nubwo n'umushahara nkushaka ariko ikintu kizanshimisha cyane ni ukubona David atandukanye n'iri akarashika ngo ni Beata ako nta kabazo toto ubwo se urumva ibyo Karina shije David niwe muhama filime y'ubukwe bwe na Beata itazahita yizi aho rero niho nzafatira David muri ako gahinda n'ubwihebe ubundi nkamutonika koko nkamwishima hejuru nkamukina kumubyimba naho kumva ko kubengwa bimera nzajya musura muri gereza njyanywe no kumushinyagurira umushenzi nakunze akambenga sha akajya gukunda kari agashinzi ngo ni Beata kahuri ariko se ko narinzi ko iby'urukundo wabyivanye Sharangabo we David nubwo ndimo kumugambanira ndamukunda ku buryo kumwikuramo bidashoboka iyo ngerageje kumwibagiza ndushaho kumurota oraseka yero baravuga ku rukundo urwo se urukundo yagira ngo nta batayibone yewe gusa uwo muri migambi dufitiye David zagenda neza ubundi umwihimbure icyo ndakizeye umva neza ahubwo kare namereye naba nyishyuza ya mafaranga twamwemereye nuko reba ko tumwishyura atazivumbura rwose kuko Karine hari hadukoreye umute kabisa rwose umuntu wahangaye guhagarara imbere yajya mu bandi agashinja David kumusambanya ku gato akanamugereka indi itariye tumwishyure pe umva reka nkubwire ibihumbi by'amagana yatu 300 tugomba kubimuha kayamamagaye ambwira ko nidutinda kuyamuha ibyacu azabishyira hanze ntitwamuhaye avanse bihumbi 100 tumusigayemo 200 ngiye w'ijana ndaje muhamagare nyamuhe nonaha rwose nawe irindi ijana urari muhaye yewe nta mafaranga afite ariko ndaje ngiye nshaka kumbeshya beshya umugore mu mwamwanya nyine niko twari twagendeye kwishyura minerivare ya wa muhungu wacu ahubwo wibuke ko tugomba no kurara twishyuye yanda 100 twayemereye kugira ngo mu rukerere ibyo ukire kwa David nshakanzaye nakubeshye rero ntayandi mafaranga nabona pe kose ni inkuru ishyano cyakora ndabona ibyo 100 bya Karina ayiriya ntaya rwose yura yashaka kabisa mfira Sharangabo kandi ariko uzi ko uriya mutego wa Julien uzatuma David ahinduka iciro ry'imigani muri iyi Kigali bigatuma Beata amuzinukwa uriya mutego wundemeranya nawe ko ari umushibuka mwiza ku rukundo rwa David na Beata ariko nyine kubera ko ari wowe ufite inyungu mu kwica ubukwe bwa David na Beata amafaranga yo guhemba Julien uyishakiye Sharanga Sharangabo Sharangabo ko numva utangiye kwikunda ute seka okay ariko ntacyo Juliana ndayamwihira ntakibazo bashaje ko ndeba ungejeje mu rugo ntakuntu wagura kabyeri tukinywera tukanashima Imana ahigejeje itugabiza David apo inzoga zo ndasigura n'ushaka kumbwira rero rikaziya yose ngahore mbona bwije sizo nzoga zose twazimuka zataharya Nitegeko uratangi sinumvise n'igitanda cyawe gisuzuruka kurusha iki wageze agenda nyamara rero
kandi nubundi rega nanikumburiye byabiyeduruka kugira nawe hoshi sharanga hoshi eh rero uyu mugoro wa rwose rewe kugenza si byose aka kandi kandi rwose ntumpakanire kwa ndumva rukundo rwamaze kurenga igipimo pe sharanga ko numva maze kubigira kamenyero ubwo ntushaka kuzanterinda ariko se bebe wanyemereye ko kukaza tukaganira birambuye nka kubwira ukuri kubirimo kumbaho byose ariko se ubwo ufite iki cyo kunsobanura ejo kunsimbuza ari amahero ngo ni Karine oya ufite ibyo zo kunsobanura se kuntesha umwanya wanjye koko wowe imbabaririze nkubwira ukuri kose pe kandi ndabigusabye imbabarira ubikore sibyo ariko urabizi dazi nta kibazo reka nze nubwo nzi kurimo gushaka kuntesha umwanya kwanze reka mitera nabyo kanze tubonane muri iki gitondo nzajya kuyiduka mvuye aho ngaho wow ntiwumva se ahubwo nikaribu rwose wanjye mukobwa mwiza ndagukunda kandi nzi ko nyuma y'ibi byose biri kumbaho nabigize mu ruhare tuzasubirana tugasubukura umubano wacu wagambaniye n'abanzi banjye ariko se ubundi uyu muntu byose nkomangira ninde kandi ariko se kandi zita uwo muntu zindi utaza kugura mu rutu nuwahe ko sinzi uwari we sheri umva umva reka njye gukingura ndebe umuntu nkomangira ubanza ari wa muhungu nzanira amatadoruka n'abazinduka nk'umwako ngaho kuko ujye kureba uwo muntu reka nanjye mbyuke nitegura nze tuvugane mbona igihe cyo kujya gukingura iduka nibyo itonde nze ngukingure ariko nabyumvise ko urimo gukomanga za David. Nda. Yambi. Ari ariko se none uwe ni wa zamobera. Kutinya ko umobera urabona hari amaho nambaye David. Ndekura. Akusoranye bagiwe. Ndabona nta umuzi pe. Ariko gukimwirengagiza we. Ubundi se kubutanze byatuma utampobera. Wakireka. Niwitwa David. Nukora mu ruganda rwajya mu bandi. Ngubwire nibindi. Okay. Ndumva zinone ngo ngawambira ikigenza. Gaure. Ko ndeba se winjira munzu kandi ntigeze ngo wakaribo. Umva, sohokera munzu gira vuba. Nta soni. Usindeka. Oya soka. Oya ndeka David ndagwambira ikigenza nicaye. Garuka ariko uzuzurage. Ako ko nta muri nzanye ku kibuno ngo ndatwikiza intebe zawe rwanditse. Gaho. Garuka. Basi ndakwingenze mbabarunzanira amazi yo ku Yosha David. Ariko se tutagiye kubeshya. Koko uragenzwa no kunsaba amazi yo kunywa cyangwa uri gatumwa? Nukuri ko Imana ndashaka. Ese ubundi urinde? Eh? Uruwaye. Kutanyibwa ubundi uragenzwa niki? Eh? Aha. Kumbajije ibibazo nk'ijana icyarimwe subwo ndagusubiza nti. Eh? Yitwa Juliana. Okay. Nibindi bibazo ndabigusubiza umaze kunywa amazi yo kunywa kuko inyota imereye nabi. Eh? Natse. Niba ari amazi reka njye kuyashaka nyakuzanire nze nyaguze. Igupanguka. Ahubwo se ko ndeba nta amazi mfite muri iyi nzura? Yaranje rwose mbabarira. Ariko reka njye mu gikari muvomere. Robine nyamuhe ndebe ko yamvira mu nzu. Uyu mukenyi ubundi nta ntera umwako. Sa nzanira amazi yo kunywa kabyarawe ndarembye merewe nabi rwose yewe ndaje nyazane rwose simbuka harya ngo witwa Juliana eh ariko aranuka inzoga we wagira ngo yaziye uhagiye pepe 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 munawe ngahore yakabutini tangiye no kuvuza induru munawe Ariko se ubaye iki wa mugore we? Mana we. Kwa mujinga injye no mu cyumba cyanjye. Umva, nsohokera mu cyumba wa musinzi. Kira vuba. Simva hano. Ngaho. Ariko uko se uyu muntu si gatumwa? Ni munawe munyishyurize David dore. Nsambanije none yanze kunyi. Chore. Ni munawe munyishyurize uyu mugabo. Arashaka kunyambura ibihumbi byanjye 50 nta nisoni. Amba. Yafranga twavuganye yose. Akasa kumiro bahu abagabo barabona koko babona
ubwo uravuga ibiki wa musinzi kazuwe ubyutse ntera n'umwako nsohokera mu cyumba se cyangwa ntanje mvuze induru ntabwo soka mpa kumwe abafaranga eh rega karatinyutse karananyinjirana nta nisoni umva ibyo kivugishwa ngo nagasambanyije cyangwa icyumba cyanjye se cyangwa mvuze induru wa muteka mutwe we irashivuze se kandi ndakuvugiriza induru sha ndakuvugiriza induru yivuze cyane badutse kavuze debe karindagi nta soni njye no kwishyura diswe Ijoro ryose wandaranye se wumvaga utari buze kuryishyura. Ngo ijoro ryose? Ijoro ryose. Nimuze mumunyishyurize, muze mumunyishyurize. Ariko akasakumirora. Akumira akumira. Umva nangire kavuze induru bakunkurira mu cyumba. Umva nahantu utampaye. Yuuu nimuntabare. Najya nkubeshyera nta soni. Waranyinezeza umbwira ko ndi mwiza none ubonye bukeye udafite aho kunyishyura utangiye kunyita umutera mwaka ariko nta nisoni ugira soni nawe se kutazifite nyishyura ibyo nyishyura se nyine njye gukora nawe mu gitondo uri kuyereza kugamera rwose ndabona na polisi ihageze naza dukirane abavane mbabwira rwose nyizindaye ibyo sintesha umutwe muri iki gitondo abavane niko niki gitumye mubyuka muvuze induru kuri uyu musozi rega natewe Ariko ubwo mamuzi ko murimo guhungabanya umutekano n'ituze rya rubanda. Rada fanda. Icyo kigabo ibyo kivuga n'ibyo ahoko ndindaye. Ariko ikibazo nuko cyanze kunyishyura kandi twararanye. None kibonye bukeye. Irashaka kunyirukana kitanyishyura. Urumva ko kitanzeganya. Afane si murenganye rwose umuntu simuzi. Ageza mu rukerera mu musesara amamagara arakomanga. Yaje yinjira mu nzu utazi komanze yenda kumena urugi. Ingingura ngira ngo ndebe wari we ansaba amazi yo kunywa. Ee ansaba amazi yo kunywa yigize umuhere giye kuyazana abayirushye mu cyumba cyanjye. Nturi nyumvira ibyo mbereyemo. Ese ubundi ibyo nchinje ubifite ibimenyetso? Ikimenyetso kiruta kuba ndi mu buriri bwawe se ni iki? Nta soni ni kera. Numbyutse aka kanya nari ngupfumba sugatangira kunsohora ukanga no kunyishyura. Niba kwihumurize wumve ko udahumura ka perfect kanya. Ubundi se kuki wikingiranye? Kingura umuryango vuba. Afande, njye nari nikingiranye ngo kitanyirukana kitanyishye. Erega aya mafaranga tuba twayavunikiye afande. Ariko nawe tekereza ijoro ryose ubwacyo umuntu akanga kukwishyura. Ayayayaya. Wishyira mu mwanya wawe. Ijoro ryose. Afande. Ndakumva. Nakingura inkwereke ikimenyetso simusiga kikwereka ko ibyindaye nchinja. Ari ibinyoma byose. Ufite ibimenyetso? Reka nkingure batiriwe banabinsaba. Kengura nyine. Icyo nshaka nuko nyishyura di. Afande. Ngiye kukwereka ibimenyetso simusiga. Biguhamiriza yuko ibyi ndenya indayira ibimbeshera ari ibinyoma. Ufite ibimenyetso? Ibimenyetso se gusa. Ibi bimenyetso se nyabaki? Urasabye gusa. Musare mwiza nkawe buri 250 byo kwishyura indaya koko. Ariko urumva urusaku wateje hano koko wa mukobwa we. Ngaho sha. Nyereka icyo kimenyetso wambwiraga afandi ngaho reba reba itegereze neza uyitegereze koko kuri umugabo nanjye nkabundi ni gute koko naba narayinsamana n'inda n'ibipfuko ndeba nakwere ni gute hanyuma se ibyo bipfuko kandi ko nasobanukiye impamvu zabyo ubuse hari icyo utabona afandi nyine urumve ejo mu gitondo nibwo navuye kwisiramuza ibipfuko reba rero nyine nibyo muganga wansiramuye yankiriyeho Ngaho rero uriya muteka mutwe niyo ngira avuge ko naraye nsambana nawe ubukarinda buke. Ngaho se navuge. Eh? Ongera uko forese. Vuga subiramo ibyo wavugaga bisubiremo. Hagateka mutwe gusa. Umva sha. Bisubiramo. Umva sha mukobwa we. Harya ni Juliana? Eh nitwa Julian. Sohoka. Eh nasohoke. Sohoka. Haze. Neza rubga gusa. Uko rwose njye 250 byanjye David agomba byime. Aracyana no. Ngwe no hano usobanurire. Ni gute uvuga ko waraye usambanye na David kandi bigaragara ko ejo aribwo bamusiramuye nimba kuroza kwa muganga rwose ngenda zibiye turebe urabeshya turebe umva jimbere uje kubisobanura uje gusobanura cyaguteye gukora ibyo bintu ariko rwose afande ngiye mwajya kumfunga mwagira mute mumenye ko ntagomba gufungwa ngenye abashikishije amafaranga ngo nze gukora ibyo nakoze byose nabuze ugomba gufunganwa ngo sinabivuze ngo ni gatumwa sinabivuze afande n'ukuri kw'Imana simba beke sharanga banakanza yiri ngo bashutse barashutse ngo ntekere umutwe David mubeshyere ko yansambanyije mbega bahemo nibuhamya ko ari bo bagushutse Urumva iyi message bakaba babyihisha inyuma
Buretse gatafanda, buretse gatafanda. Dore ngina message ya mobile money mama faranga bamembye ngo nze gutegera mutwe David. Gimbere tujyane uje kutwereka aho bari. Tugende. Yewe sharanga bowe. Kumvikane ro Karine. Uranyumva neza? Ndakumva. Niho nyibwire ko David yagusambanyishe. Ndese akabikora inshuro zirenze imwe. Kugeza guteye inda. Nibyo? Ndabyemera rwose ko nabikubwiye. None ko wambwiye ko igihe David yagusambanyaga se yarasiramuye, ukanambwira ko ari cyo kimenyezo simusi gufite ushinja David, ukandura cyabyemeza? Narabikubwiye rwose kandi sinamubeshyeraga. Nubwo bishobotse ko mu mureba mwasanga ntarababeshye. None se kari. Muri iki gitondo ko umugore yatekeye umutwe David, amushinja ibinyoma ko basambanye nyuma bikaza kugaragara ko amaze umunsi umwe yisiramuje, kandi wowe ukaba waravuze ko igihe yagusambanyaga yarasiramuye, ubwo icyo wavuze uracyabihagazeho? Ibyo navuze ngo basanze adasiramuye cyane rwose, kandi umupolisi ubwe niwe wabyirebeye. None wowe nubura cyane ko ngo David yagusambanye agasiramuye? Ariko rero rwose mumbabarire pe, nyine byose byatewe. Byatewe n'iki? Byatewe nuko narashutswe rwose. Vugisha ukuri rero wa mwana we, kandi ntukagire ubutiriganya ukiri umwana. Niko, nanu uracyemeza ko David yagusambanyije? Oya, ntarabeshyeraga. Ntekereza. Ntwite ntabwo ariye rwose. Ntibishoboka. N'umusore wa inte yarapfuye twaramushyinguye. Kabuta. None se niki yaguteye kubeshyera David bene ako kagira? Nyine, byose byatewe na Sharanga abona kanza yire banshukishije amafaranga ngo mbeshyere David ko yansambanyije. Bishoboka. Nindangiza mugerekeho n'iyinda. Ubwo se wagumye ngo bari bagambiriye iki koko? Ngo bashaka kuwirukana David bakamusimbura. Wowe se kuki wemeye kwifatanya n'abagambanyi kuko kari? Umwana ukiri muto nkawe ko bakwiye kwishora mu byaha by'ubugambanyi? Amafaranga menshi numva sinareka kuyakorera, kandi ubundi ishuri namaze kurivamo kubera ko nari naratewe inda. Ubu se baguhaye amafaranga yatumye wishora mu bugambanyi koko? Ampa 300,000 kandi rwose kuva navuka nari naratunga n'300,000. Mvaga rero ngiye kuba umukire. Ewe yewe, ubundi se Kanzayire na Sharangabo bumvaga bashobora kujya mu mwanya umwe wa David koko? Cyangwa hari izindi nyungu bari babifitemo? Ngo Sharangabo yari gusimbura David, ubundi agahita azamura mu ntera Kanzayire. Reka ye! Gusa nyine Kanzayire we ngo yanashakaga ko David aseba, maze Beata akamwanga bigatuma Kanzayire abona uko yihimura kuri David. Ubuse ko baguhaye amafaranga ukaba warayariye, none ukaba ugiye gufungwa wungutse iki? Nari mpangayikishijwe n'imibereho nzagira nyuma yo kubyara, kuko urabizi ko ndi imfubyi kandi n'uwayinteye yari yarapfuye. Urumva rero ko ari amafaranga bampaye ntari kuyanga, kuko numvaga azamfasha kubaho neza maze kubyara. Ndakumenyesha rero ko ubungubu tuvugana Sharangabo na Kanzayire barimo guhigwa bukware kugira ngo batabwe muri yombi. Nakumenyesha kandi ko ibyo wambwiye cya gihe n'ibyo umaze kumbwira none byose nabifashe amajwi. Urumva? Ubu ngiye gutanga amakuru ku bugambanyi mwakoreye David kugira ngo umubyoge ingaruka zose bwateje abo kuri David ubwe no ku ruganda rwanjye. Ntabwo nzongera. Wumva? Ubu nyine nawe mu kanya katarambiranye baragutwara kuko uri umufatanyacyaha. Nta soni. Ariko wa mugore we ko naraye nkubwiye ko ndi muri misiyo y'akazi mu ntara, kuki ukomeza kumbaza aho ndi? Ubwo urashaka kumbaza andi mafaranga yo guhahira izo nzana zawe dore ko nawe wahindutse agafaranga? Ubundi se uba wumva njyewe Sharangabo ndi uruganda ruyakora? Ke kwanza reka mpitana na gukupureke kundesha umutwe. Cyakora Sharanga, reka nkubwize ukuri. Umugore wawe nawe ari mu bagore barushye pe. Umva, sinzi uzanshyigura uko ameze, ariko Imana izandinde gushaka umugabo ameze nkawe rwose. Mbese kandi njyewe se ndi umugabo mubi wagikobwa? Utaba mubi se. Reba nk'uko n'ubu umubeshye ngo uri mu kazi kandi wirariye muri jugujugu kwa Kanzayire. Noneho urangije urenza no kumuca kumucyurira ngo ahora kwaka amafaranga. Uriya mugore rwose maze kurambirwa isabiriza rye rya hato na hato. Mu kanwa ke hahoramo mpereza, nyoherereza, nyongera ndi yayandi yashize. Kanubwo akantisha umutwe atyo, nanjye nibure nayo kunywa byeri sha. Uwo muri faranga ugiye kuribona ubure naho uribiga.
ariko ubuze ko nujya ku mwanya wa David umushara wa uzahita wikuba kane kose umva singe uzarota David asohoka nkinjira ubundi nawe nka kuzamura nkagutumbagiza ku mwanya yemba neza urumva nimbura nuwo niyukana mu gusimbuza nzahimba umwanya mushyashya udasanzwe ubundi ngo gushyiremo nicyo ngukundi ntiwumva umuyobozi nyamuyobozi ahubwo ushaka wowe ubu gukira ntibikiri inzozi ariko kandi abaye n'inzozi turimo kurota ntabwo twaba turota izo tugiye gukabya ntabwo by'inzozi yewe njye nkwijeje ko ninkira nzagukiza urumva neza yavuze nakwibagirwa ukuntu mba naje ukanyitaho nkarya nanywa namara guhaguka nanyumvisha umunyenga wishimirwa n'abagabo bose ahubwo kubera ikiganiro cyiza tubyokiyemo nkwemereye indi minyenga iyi ibiri myiza myiza mbere yo kutaha nicyo nkwemerera mukobwa mwiza utagomba icyangwa waza mfite byinshi nkukundira pe kandi reka nkukundirega ni mu gihe duhuje viziyo yo kwivuna David wose kandi ninde ubyukiye ku rugi rwanjye ngo nanjye ndibaza umumangira atyo ngo nanjye ndibaza umuntu uzindutse duturaho urugi bikanjanga pe ubu kandi wasanga ari yanshinze igi nzanira utwenda two kugura kuko ari imaze iminsi nyishyuza ubusitiye bwayo yankobye Kristi arakwishyuza ngahe se uwo mubura gasani ariko ntacyo genda urebe nusanga ariwe akubwira yakwishyuza nyakwishyurire ariko rwose akura impagarara hano reka nkingura icyumba njye muri salon nkureho rido ndebe uwo ari we genda urebe nisanga ariwe ndamwishyura amaze kumushishura ihute ye mbana ngahe se iyo mafaranga yatuma abyukira ku muryango wajya avuza amahoro oya murebe tumwishyura ugaruke mu buriri rusezera umusangira ngendo wawe amahoro dore mukanya nanataha ni nayo yayo saranga wowe sino karabaye ukanya wowe ayikize twakuswe impande zose ubanza kacu kashobase kuki umucuruzi w'amasuti yase wavugaga niwe wagose inzu impande zose va amasuti yawe wambare imyenda yawe witegure kujya mu mapigu dore kacu kashobase ariko ariko yani izo nsenya zawe hirya sha nk'insenya insenya nyine byukujya kubyirebera umva indabanzu nkizo uyu mururumba mbyukanye uve mu rugo rwenyu utangiye uruzuye umva kandi nanone ndagareza ubwo urashaka kunjijisha mu kanyu kancika nkabyuka nkagenda utanyiciye umwaka umva mbese uko cyabaye ndakubwira ko inzi guswe na polisi nawe ngo nize nkumara imirurumba ngwino yeye nta sono ufite ngwino va murayo ngo mve murayo uri muzima sharanga va murayo yewe ngwino fungura murago harakaraka ubwo niwumva uko batubwira abakintu burakubyuka ukambara barakujyana imyenda uyikoreye ku mutwe ni akazi kawe kanzayire we erega nushaka wizanye kuko ibyanyasharangabo ndabishyize hanze nabishyize ahabona sinayikwemerera gufungwa ngenyine nzira kugambane mwashoyeho usohoke usike ibyacu byasuwe mu kanyangwa we kanzayire we uzi ko ngo ari Juliana namwumvise neza niwe rwose ngewe namwibone ari kumwe na polisi agahuru kimbwa kaduhiriye ku mutwe nawe urateta aho ngaho kandi wewe fungura murango wanza gukingura dukoresha ubundi buryo mfite ibaba tata we umva kanzaye ndumva numva iki reka matwi yewe wumve reka negure matora ndambarare hagati yayo hagati yayo ni saso nyine y'igitanda ntamenya ko ndimo kuko nta muntu uzi ko ndi hano ubwo usurashaka ko bamfunga nyine ngo usigaye wipfuritse mu masaso y'igitanda sohoka tugende n'ubundi sinakwemera gufungwa ngo usize hano ubu se umugore wanjye namenya ko bamfatiye hano koko urumva azabifata ate n'ukuntu umaze kumwenuraho ibyo birakureba sohoka ibyo usohoka tugende batubuhere hamwe ndiswe urumva ni amfunga akazamenya ko bamfashe naraye hano koko azigera nanjye murira kandi azi ko ndi mu ntara ibyo birakureba sohoka ibyo usohoka tugende batubuhere hamwe ndiswe byose si wowe wabinshoyemo kurahanira imyanya y'abashoboye gukora akazi katunaniye umva mbese ngo karatangira kunyikana ndakubeshya se wowe wabizanye ariko kudakingura sha byose ntibyaturutse ku ishyari ry'uko Beata yagutwaye wakunze akakubenga ibyo byaje mbere kanzayire sohoka indaya wahonze amafaranga ngo imutanye na Beata urabona atari yidukozeho cyakoza juriya mbana yanjye juriya mbana nabo mudahuje intego ndabibonye ukingure umva sharanga sohoka batubuha nibyo wivugisha n'ibitabapfuyewe emera upfe kigabo sasa ndabona wanze gukingura ku neza ubu igikurikiye ni uko tugiye kurukinguza imbaraga yiwe ngo ajye kurukinguza imbaraga afande erega si ukwanga gukingura ahubwo rwose umugabo uraha ngo ni sharanga barashaka kwihisha kandi byose niwe nyirabayazana wabyo mpivuga
ushaka reka nze ngukingure rwose nawe umufare sharanga bo muri kumwe nibushaka mwese ese ushuti yawe sharanga bo twarishakiye mu rugo rwayo batubwira ko yagiye muri za misiyo z'akazi naho mwihugikanye hano sha naho kimura cyo wajyaho mukwiye kujya nubundi ngo bikundanye birajyana wabas wowe twamaze igihe kinini turwanya David tumugirira ishyari tumugirira igomwa twibeshya ko tuzamukisha bugufi mutubabarire rwose ariko Imana iradutamaje neza neza yewe ngo wikanire umugisha wundukanye wuye koko are mujye imbere mbajyana aho mugomba kujya mujye kwitekereza rwose uba bari abahigi bahigaga David nimwe muhindutse umuhigo vuba haraka mukino umuhigi wahindutse umuhigo wanitswe na Nitanga Jean Paul mwumvisemo David mwakinewe na Ndayambaje Jimmy Sharangabo mwakinewe na Twagira Evariste Kanzayire mwakinewe na Mugeni Eme Beata mwakinewe na Mucyo Irasubiza Ernestine Yuriana mwakinewe na Karangwa Liliane Jamubandi mwakinewe na Tuyishime Jadofis Venancia mwakinewe na Murizaboro Marie Antoinette Karine mwakinwe na Maria Oliva naho afande mwamukina na Mukesha Imana Musa umutoza w'abakinnyi akawe na wafasha amajwi kana yatunganya ni mugira neza Samuel ni mugira ijoro ryiza Thank you.